Wabibona ate? Wari uje kugura filime, birangiye aguze inkweto, noneho akagura inkweto zitacyambarwa, wongeraho nawe gupfobya iseta. Ndakogosha inshakwa. Turashize none. Twe rumeze nk'ibuto rya manyeri. Ikintu ndi kuvuga utari kumva ni Ariko si bro, tuganire. Tugamire kubera rero niba ushaka bo muganira, nta mwanya mfite wo kuganira nawe. Wabasha gukorera business imbere y'iseta yanjye, ubwo rero ishyura y'iseta. Okay, tuvuge ko nayikoze. Hari uwo wabonye agura? Ariko wamamaje nese? Wamamarije ubu? Ibyo navugiye hano se sinabivugira n'ahandi? Kuki atariho wabivugiye, ugacunga ugeze ku iseta y'Umusamariya akaba ariho ubivuga? Nuko wari uzi ko haba hari abantu benshi bari bukumve, turabazi. Wirinze, ahubwo mfite ibindi bintu byo gukora. Sha umusa, sinkubeshya, ayo mafaranga nayo ntago. Nanjye sinkubeshye, ntabwo uravana uri muzima. Hajemo iby'ubuzima se? Ni urupfa ubwo ubuzima ki? Woraza ugafata iseta bugwate ngo ni amafaranga utanga. Ariko isete nayifashe gute? Ariko bite byawe? Ndimo ahubwo ibyo bireke, kuko nta business ebyiri mu iseta. Niyo zibaye ebyiri, ubwo zifatanya kwishyura. Wowe ndimo ndakwishyuza ugashaka kubura, arakwishyuza abiri ya mbere na kose. Ubu Musore, turacyaseka, ndagushishura. Reka nyaguhe, reka. Ndakunoba. Nyaguhe, reka nyaguhe, reka nyaguhe.